ku itariki 22 nibwo bayintwaranye n'amafaranga 47,500. Mu byukuri telefone nari nyifitemo hano mu ipantaro mureba gutya baraje bakatana urwembe bayikuramo amafaranga mu hano batwarana niyo telefone. Beretse riri yatsinda ry'abantu batandatu. Ariko nanone turaza no kugira igikorwa cyo gusubiza telefone zafashwe zari zaribwe telefone 192 zibwe zigafatwa na RIB bishingiye ku birego abaturage baba batanze. Ririya tsinda mubona ry'abajura akavuga toke ngaho ndashaka umubare wabonera umubare runaka imifuka 100,200 umucuruzi yakumva ku giciro agiye kumuheraho yakumva harimo inyungu ibyo nibyo bimutwara akamubwira rero ubu ngubu ngiye kwishyura. Muri uko kujya kwishyura rero niho hazira uriya ntiwiragabo Théophile ahita acura ya nyemezabwishyu yashyizeho ya mazina bordero shyiraho amazina y'uwo mucuruzi agashyiraho na tin number agashyiraho n'umubare w'amafaranga bumvikanye uhwanye n'ibicuruzwa runaka agahita yifotora akamwoherereza undi nawe akohereza umucuruzi ubwo bakamuhamagara vuba vuba bashaka kubikora vuba vuba. Ubwo rya tsinda ry'abashoferi naryo riba riri kuri rya duka aho ngaho. Ibicuruzwa rero byabashije kugaruzwa hagarujwe ibicuruzwa bifite agaciro ka 22,740,000 bisubizwa banyirabyo bimwe bisubizwa banyirabyo hari ibindi bitegereje ku banyirabyo bari bubitware. Hariho amajerekani 200 y'amavuta yo guteka. Muzana inzu yo gukodesha aho we n'abawe mukwiye kwishimira. Ahwerekeje ni muri Kanombe ahitwa ku Gasaraba. Haratuje, haratuwe ndetse haratekanye ni hafi y'umuhanda. Ubwiza bw'inzu mpereye inyuma amaso arakwihera. Temberana nanjye mu nzu nkwereke ibikoresho uzasangamo nuza kuhatura. Muri salon harimo buri kimwe cyose wakenera ngo wumve utekanye. Intebe nziza, ameza, televiziyo ya smart, amarido meza bitangaje ndetse na internet ikwira mu nzu hose. Reka nkwinjize mu byumba rero. Hasi no hejuru iyi nzu ifite ibyumba 4. Buri cyumba muri iyi nzu kirimo uburiri bugezweho, ubwiherero ndetse n'ibindi bikoresho nkenerwa mu cyumba nka garderobe ndetse n'ibindi. Muri iyi nzu wateganyijwemo igikoni kiri ku rwego rwa mbere mu bikoni. Agahebuzo rero, iyi nzu ifite kamera z'umutekano imbere n'inyuma. Mwiriweho. Bafatanyabikorwa, abanyamakuru, Banyarwanda. Ubwo nk'uko dusanzwe dukorana kandi dushingiye ku bufatanye bugaribu n'itangazamakuru ndetse n'abaturage twabatumiye kugira ngo tubagezeho ubutumwa bwo kwirinda ibyaha, ubutumwa bwo kugira ngo mudufashe kubugeza ku baturarwanda muri bwa bufatanye bwo kugira ngo twese tugire igihugu gitekanye kizira ibyaha. Ngira ngo igikorwa cy'uyu munsi kiri mu bice bibiri. Kiri mu igice cya mbere naho twabagaragarije aba bantu bakurikiranyweho cyangwa bakekwaho ibyaha byo kwihesha ikintu cy'undi n'ibyaha bitandukanye harimo neza ndonke, harimo ubujura. Cyane cyane turagira ngo tubagaragarize amayeri akoreshwa mu bikorwa byabo byo gukora ibyaha, ibikorwa bakoresha bashuka. Cyane cyane uyu munsi turibanda ku bacuruzi, kuko aba bantu mwabonye, abagabo uko ari batandatu mwabonye, bafatiwe mu bikorwa by'ubwambuzi bushukana bizwi nka escroquerie mu rurimi rwo hanze. Bafatiwe muri ibyo bikorwa byo kwiba abacuruzi bakoresheje amayeri atandukanye. Twaberetse riri yatsinda ry'abantu batandatu.
ariko nanone turaza no kugira igikorwa cyo gusubiza telefone zafashwe zari zaribwe telefone 192 zibwe zigafatwa na RIB bishingiye ku birego abaturage baba batanze riri yatsinda mubona ry'abajura cyangwa se ry'abakekwaho ibi byaha byo kwisha ikintu cy'undi akoreshejwe riganya bafatiwe mu bikorwa byo kwiba abacuruzi ibicuruzwa bitandukanye bakoresheje amayeri yo kwiyita abantu bafite amasoko bashaka kugemura ibyo bicuruzwa ahantu runaka bigira abaguzi bakigira abantu baza kurangura ibicuruzwa bitandukanye waba rero uri umucuruzi utagize amakenga bagahita babigutwara iryo tsinda ry'abajura hanze aha babita beskuru murabizi kuko bakoresha ururimi rworoshye ururimi rwo gushaka kukwereka ko mushaka ko bashaka ko mufatanya muri business hanyuma ariko bo baba bateguye ibindi bikorwa mu rwego rwo kurwanya ibi bikorwa by'ibyaha byo kurwanya aba beskuru tariki ya 23 Kanama uyu mwaka RIB yafashe ifunga abantu batandatu bari mwabonye hari uwitwa Ntezimana Jean-Claude uri Ntezimana Jean-Claude wari wambaye agapira navuga k'ikigina kamaboko magufiya uriya niwe nk'umuyobozi w'abajura wabari wakira gikundi niwe upanga abantu buriya yiyambika neza gakubitamo costume akagenda akareba umucuruzi runaka akamubwira ati mfite isoko ryo kugemura ibicuruzwa runaka hano hanaha ndifuza ko wampa ibicuruzwa bakavugana igiciro urumva we nta nubwo ajya no mu guciririkanya agomba kureka umucuruzi akumva ko ari bwunguke cyane ako kantu rero kagatuma ahita mwizera ajya gushaka abayambitse neza akajya gushaka abo bantu abacuruzi runaka mu bicuruzwa bitandukanye nababwira ko afite isoko ryaho agemura ibicuruzwa runaka bitewe n'ibyo ashaka gutwara akababwira ko akeneye umubare runaka mukumvikana igiciro hanyuma uwitwa Nziyomaze Dieudonné nawe ufite icyo ashinzwe muri biriya we ashinzwe gushaka amasoko aho bagurisha ibicuruzwa byibwe akoresheje akazi akora k'ubucuruzi ubu uyu Nziyomaze Dieudonné ni umucuruzi ku ruhuha hariya mu Bugesera arazwi afite akabare kitwa Ituze urumva rero kwiyambika uwo mwambi wa mwambaro w'ubucuruzi we ibyo ibyibwe ibicuruzwa byibwe barabimuha we akabishakira isoko nk'umuntu uranguza uzwi w'umucuruzi biragoye ko bamwe bamukeka ubu abantu bo ku ruhuha ntibaze gutangara bamubonye mu itangazamakuru kuko buriya umujura ntagira isura nibyo nababwiye ntagira ukwasa ntabwo bavuga ngo asate niyo mpamvu aba basore aba mwabonye biyambika neza kugira ngo bakubikemo icyizere undi wa gatatu rero n'uwitwa Bigirimana Théoneste akaba ari umushoferi ushinzwe gupakira bya bicuruzwa byibwe no kubijyana ahantu runaka yabwiwe mu buryo bwihuse naza kubibasobanura uburyo babikora mu buryo bwihuse undi ni Ntiwiragabo Théophile uyu we afasha guhimba inyemeza bwishyu aho afata bordero ngo yaverishije amafaranga ngo kuri konte akayeditinga agashyiraho amazina yangiza akayikoherereza kuri WhatsApp akayiha uriya mugabo Ntezimana Jean-Claude wa Teresa Soko nawe akayihereza umucuruzi yabona kuri WhatsApp ntabyitaho cyo areba ni izina rye na tin number n'umubare w'amafaranga ubwo agahita avuga ati ibicuruzwa nimubireke bigende kandi ni bordero beditinze
wa gatanu ni Misago Jean Claude Kazungu mwamubonye uri ya Kazungu nabashakisha ibintu byibwe bigurishwa uri wewe ni umukomisioneri yagiye afatirwa no mu bindi byaha by'ubujura byo kugurisha imitungo y'abantu aba bose buriya ntabwo ari ubwa mbere bakurikirana uwa gatandatu rero ni uwa bose ngo Ivan uyu wa vindimwe na Ntezimana Jean Claude buriya n'abavandimwe bavindimwe buriya barafatanya kujya gushaka kwesikuro ku mucuruzi muri make nuko nguko niyo mirimo wabashinzwe ni itsinda riri organize ry'abantu buri umwe abafite inshingano runaka bakurikiranyweho ibyaha bitandatu gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kujyamo kwihesha ikintu cy'undi yakoreshejwe uburiganya kwiba guhimba cyangwa guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano guhindura amakuru muri mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa niyeza ndone buriya aba bantu y'amafaranga babonye baciye muri rya duka rya Dieudonné ahita arangura ukagira ngo ririya duka rye aracuruza kumbe ni bya bintu byibwe bagahita bayimugurisha nk'umucuruzi abantu bakabona iduka rikura hariya kuruhuha n'akabare kagenda neza ukagira ngo ni ibintu yabonye mu buryo bwiza muri ibi byaha byose icyaha gifite igihano gito ni kuva ku mwaka umwe igifite igihano kinini ni kugera ku myaka icumi ubwo bitewe rero n'uko urukiko ruzahamya ruzabahamya ibyaha ubwo ruzabaha ibihano biri muri iki kigero mbabwiye uburyo rero noneho babikora tuburambuye ubundi babanza gupangira kuri telefone barabyuka rwose uriya Ntezimana Jean Claude atangira kwipangira kuri telefone buri umwe wese amuha inshingano ze kuri telefone buriya bashobora kubikora batigeze bahura ni kuri telefone gusa Ntezimana Jean Claude akabyuka akajya ku mucuruzi quartier commercial cyangwa handi kisimenti hehe hose cyangwa hariya mu gakiriro akamubwira ko afite isoko ry'ahantu ashaka kugemura ibicuruzwa runaka bakumvikana uburyo bumvikana abavuga nk'umuntu udafite irari ry'amafaranga ushaka kunguka ariko noneho akakwereka ko we mucuruzi nawe uri bwunguke igiciro washyize hejuru cyo kuranguza ntabwo mwirirwa mujya impaka akavuga toke ngaho ndashaka umubare wambonera umubare runaka imifuka ijana 200 umucuruzi yakumva ku giciro agiye kumuheraho yakumva harimo inyungu ibyo nibyo bimutwara akavuga rero ubu ngubu ngiye kwishyura muri uko kujya kwishyura rero niho hazira uriya ntiwiragabo Théophile ahita acura ya nyemezabwishyu yashyizeho ya mazina bordero ashyiraho amazina y'uwo mucuruzi agashyiraho na tin number agashyiraho n'umubare w'amafaranga bumvikanye uhwanye n'ibicuruzwa runaka agahita yifotora akamwohereza undi nawe akohereza umucuruzi ubwo bakamuhamagara vuba vuba bashaka kubikora vuba vuba ubwo rya tsinda ry'abashoferi naryo riba riri kuri rya duka aho ngaho Bigirimana Théoneste umushoferi aba ari aho ngaho kuri rya duka nawe agahita yinjira mu iduka akavuga ati dore bordero bishyuye ndashaka gupakira vuba vuba ndirukanka bagahita bamukubitaho ibicuruzwa akirukanka akabitwara ubwo ngubwo niyo maze Dieudonné nawe uruhare rwe rukaba rutangiye biragenda bikajya kwa Dieudonné niyo maze agatangira nawe kubishakira isoko cyangwa akahita abigemura muri kwa gufata ibicuruzwa babigezaho bagiye kubibika cyangwa se bagiye kubigurisha hagataho bakora uburyo bwo guhindura imodoka itaba yafashwe plaque bakagenda bakayijyana nk'ahantu hihishe bakayitera ijeke bagafungura kapo bakazana indi bagateraho igapakurura ababibonye bakagira ngo ni imodoka yapfuye bari guhindura marchandise kumbe baba bayobya uburari ibyo byose ayo mayeri n'amayeri bagerageza gukoresha ariko aratahurwa niko kazi kacu ibyo bakora byose ntabwo baturusha ubwenge
ntibaturusha ubushobozi dufite n'ubufatanye n'abaturage. Ubwo rero icyo gikorwa igikorwa baherutse gufatirwamo cyahereye muri Expo y'ejo bundi. Hari abo bagiye barabeshya muri Expo babatwara ibicuruzwa. Icyiza nicyo tuza gushishikariza n'ubutumwa tuza gutanga tubwira abaturage, turaza kubasaba kujya batanga amakuru kare. Ubwo twahise dutangira operation barafatwa. Aba iri tsinda ryafashwe bakorera Kigali Bugesera Ruhuha. Icyo nicyo niyo side yabo. Ibicuruzwa rero byabashije kugaruzwa. Hagarujwe ibicuruzwa bifite agaciro ka miliyoni 20,470,000 bisubizwa banyirabyo. Bimwe bisubizwa banyirabyo, hari ibindi bitegereje ku banyirabyo bari bubitware. Hariho amajerekani 200 y'amavuta yo guteka, imifuka 100 y'umuceri, amakarito 150 y'ibirungo byo guteka, amakarito 50 y'inzoga zitwa Bon 7, 30 n'amakarito 30 ya Bon 7 y'inzoga ibinyobwa. Noneho ntabwo biba ibiribwa gusa, biba ibicuruzwa ibyo aribyo byose, n'ibyuma byo kubaka amatibe 300. Ubwo ngubwo bagiye bakagera ku muntu ufite chantier yubaka, babona ko akeneye ibyuma, bakamubwira ati genda umucuruzi ariko nkeneye amafaranga, mfite ibyuma runaka nshobora kubikugurisha. Undi rero nawe yakora imibare yakumva yunguka akavuga ati reka mbigure, ukabigura ugafatwa ugura ibyibano. Amatibe 300 yo kuba, amabati 300, amakaziye 120 y'inzoga, amavide. So ni ukuvuga ngo biba ikintu cyose, bapfa kuba bakubonye ko ibyo byose bafite. Ariko ibi byose ni ibicuruzwa, ni ibintu bigurwa mu mafaranga, ni imari ngira ngo murabizi. Aba bantu rero nk'uko mwababonye ntabwo ari ubwa mbere bakurikiranyweho ibi byaha, bari mu isubira cyaha. Bariya bose uko ari batanu muri bo ariwe Ntezimana Jean Claude, Niyomaze Dieudonné, Bigirimana Theoneste, Misago Jean Claude, uwa bose Ivan, aba bose bigeze gukurikiranwaho ibyaha nk'ibi ngibi. Urugero nk'uyu Ntezimana Jean Claude, uriya nababwiye Timurida Mastermind ukubitamo ikote, yakurikiranyweho ibyaha bitandukanye tariki ya 29 ukwezi kwa kane umwaka ushize 2023, urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwamuhanishije igifungo cy'imyaka 4, urukiko rumusubikira imyaka 2 mu gihe cy'imyaka 5, ariko yafashwe yongeye kubisubiramo. Aba bose bagiye babikurikiranwaho tutiriwe tubijyamo. Noneho tugeze ku butumwa, mutega amatwi namwe mwicaye aho inyuma mukeneye kumva ubwo butumwa. Ubutumwa bwa mbere turabugenera abacuruzi. Abacuruzi turababwira ngo Ribira bagira inama kutizera umuntu wese ngo nuko aje asa neza cyangwa se akwizeza imikoranire myiza inyungu ihambaye. Ibyo kwizera burya biba bigomba kugira ikintu bishingiyeho. Ntabwo kwizera ari ukuvuga ngo bishingiye kuko nkureba gutya ngo use neza. Hari abo twaganiraga ati se buriya niki cyatumye wumva umwizeye agahita agushuka bigezaho, ngo nabonaga asa n'umubosi. Sinzi rero ukuntu umubosi asa. Abacuruzi rero bakwiye kugira amakenga mu by'ukuri, bakajya babanza gushishoza ko bishyuwe amafaranga yabo koko. Naho kukohereza agapapuro kafotowe ngo ni bordere ngo bishyuwe kuri konte, ugahita urekura ibicuruzwa byawe, aho ngaho harimo kutagira amakenga, harimo ibyo twakwita uburangare, harimo ibyo bita kwikururira ibibazo. Mu by'ukuri muri iki gihe biroroshye ko iyo umuntu ashyize amafaranga kuri konte uhita ubibona kuri telefone. Rero kugushukisha ka bordero
ugahita urekura ibicuruzwa byawe harimo uburangare turasaba rero abacuruzi buriya hanze habazi ko bacuruzi nyine kerekeye ifaranga bakanuye amaso neza ntari bacika ariko twaje gusanga dusanga hari abantu bazi intege nke bafite intege nke yo kubashukisha ko wamwishyuye utamwishyuye agahita arekura ibicuruzwa turasaba ko bagira ubushishozi ibi ni ibyaha mu by'ukuri byakwirindwa ntabwo abantu nk'aba ngaba bari bakwiriye kuba bakigira bo bashuka umunsi twese twagize amakenga abantu nk'aba bazajya babura bo bashuka nta bwenge bundi baturusha cyangwa babarusha mwebwe icyo barusha abantu bamwe ni ubucakura sibyo abantu rero abacuruzi nimugira amakenga yegoma muri muri business mwihuta ariko mugire n'amakenga ifaranga ryanyu ntirige rigenda gutyo ko nguko birakwiye ko umuntu yagomba kugira amakenga kuko kugira amakenga ni bwo buryo bwiza butuma business yawe igenda usibye n'abacuruzi gusa n'abandi bantu bagura ibicuruzwa bagura amasambu cyangwa bagurisha amasambu yabo nabo barasabwa kujya bagira bagira amakenga muri ibikorwa kuko nabo hari abashukwa ugasanga amasambu yabo cyangwa imitungo yabo yagurishijwe ntabwo bikwiye ko ushobora kugomba kwizera muri iki kinyejana ngo ka bordero ngo ko nakabonye wese wahamagaye no kuri banke yawe ukayihamagara ukababwira uti ese hari amafaranga yagiye ese byaba na ngombwa ukahagera aba bantu iyo babonye utangiye gukenga iyo abantu utangiye gukenga kuvuga ngo ntarajyaho bahita bacaho bavuga ati bibaye ingaru turafashwe ariko bacuruzi bamwe ntibabyitaho ngira ngo rero icyo ni icyiciro cya mbere twabanza twajya ku mwanya w'ibibazo bijyanye n'ibi n'iki ngiki then tukaza ku kindi cyiciro cy'amatelefoni murakoze niba hari ikibazo twabaza oya reka buri kimwe n'icyacyo kuko ibi ni ibikorwa bibiri kandi turashaka ko biza gutangazwa mu buremere bwabyo bwa buri gikorwa kugira ngo ubutumwa burimo bwumvikane neza hatagira kimwe kiza kumira ikindi murabizi ubutumwa rwose mu bugeze ku bacuruzi mubabwire ko igihe amakenga bagize amakenga batagomba kwizera ngo umuntu yabohereje ka bordero ibi byaha bizacika ndetse bizabagabanyiza n'igihombo birababaje kubona ujya kwishyura ibintu kuko ngo umuntu yagushutse akagutwarira ibintu buriya ntabwo ari gusa ariho n'abaza bagaterura nka papier jenique 500 ibikoresho by'isuku batwara ikintu icyo ari cyo cyose bapfa kuba bakubonyemo bari yatuganira bavuga ati urareba umuntu ukamucishamo ijisho ukabona ko ashobora kuba hari ukuntu wamushuka rero birababaza iyo avuga ngo agucishijemo ijisho yakubonyemo ubujiji iyo tuganira turamubaza bariya bafashwe uramubaza uti ese byagenze gute ni iki iyo ujya gutoranya umucuruzi ngo umushuke ushingira kuki aradusubiza ati hari ukuntu nyine umureba ugasa nk'umuganiriza ukabona kumujijisha byoroshye muri make mu mvugo icyo abashaka kugaragaza ni uko babona ko uwo ushobora kujijishwa ashobora kukujishwa mu buryo bworoshye rero tugira amakenga ntabwo upfa kwizera ubwo ntegereje ibibazo niba ntabyo nabwo yes murakoze nitwa Sabemure Bisimbi mu bafashwe abanyeshuri twumva umwe mu batanze imodoka zatwaye ibicuruzwa cyangwa se ababiguze byagenze urabona hari imodoka ziba ziri hariya zitegereje ibiraka zifite abashoferi rero abo bashoferi uriya nababwiye umushoferi niwe ufata iyo modoka akayijyana muri ibyo bikorwa n'ubwo buryo bakoramo ntabwo bajya hariya ku isoko nako hariya ziriya modoka ziba ziparitse ngo bafate imodoka babonye yose bafata imodoka yuriye nyine basanzwe bakorana uri muri deal y'ubujura kuko babaza uburyo nyine aho babijyana
aramutse ugiye gufata imodoka yari yose bafite amakenga ko bafite ubwoba ko uwo wundi ashobora kuzabatanga rero bakorana n'abantu baziranye ntabwo ari umushoferi wose nta nubwo ari kujya hari imodoka ziparitse ngo ahitafata imodoka yari yose ababiguze urumva ni igihombo niyo mpamvu tubwira abantu ngo nawe mbere yo kugura ibintu mbere yo kugura ibicuruzwa runaka ugomba kugira make ntabwo ugomba kugura ibicuruzwa by'umuntu uje abunza ibicuruzwa ngo kuko ngo ari imari ntoya ngo urabona ngo nagize ikibazo ngo ngiye kubihombya ugahita rukanye ukabigwa ibyo byabateye mu gihombo byabateye igihombo ubwo sibye n'abacuruzi ndetse n'abaguzi kugura ikintu cyita imari hano shishoza gatoya banze utekereze se nizihe mpuwe uyu muntu amfitiye kugira ngo ngurishe ibicuruzwa ku giciro kimeze gutya umuntu akuzana imifuka ya sima ngo ngewe ngo ndayiguhera 800 igiciro cya sima twese umufuka ntituzi n'uwagabanyaho yagabanyaho make 800 yaranguye he niki gituma ashaka guteza kuki ashaka kwiteza icyo gihombo ibyo ni ibibazo umuntu ugiye kugura yagombye kubanza kwibaza ariko hariho abantu batabitekereza hariho abantu bashinzwe ngo kugura imari abo rero igihombo byanze bikunze kibageraho hariho abafashwe barabiguze bemera guhomba babisubiza ba nyirabyo barabyishyura icyo ni igihombo tutifuriza umuntu ari we wese yes ubwo tujye ku kindi gikorwa cya kabiri cy'amatelefone ibikorwa mubona hano izi telefone tujye gusubiza ba nyirazo ni telefone 192 zafashwe mu bikorwa bya buri munsi byo gushaka telefone no kurwanya ibyaha by'aba bantu biba amatelefone RIB ntigihagarara gushaka izi telefone ziba zibwe ubushake buba buhari bwo kuzishaka izi telefone hari zafatiwe mu maduka acuruza ibintu byibwe nka bya bindi bita imari ya makeya hari n'izafashwe zaraguzwe n'abantu bazikoresha hano ubutumwa burimo ni ubuhe ubutumwa burimo nuko abaturage twabasaba ko birinda kujya bagura telefone izi zose zitwa ngo ni second hand cyangwa zakoreshejwe nuyigura na nyirayo akwereka fakture aho yayiguze aguhe n'irangamuntu ariko ujya gusanga ugasanga umuntu yaguze telefone wamaze wayiguze nande ngo ntabwo muzi wayiguze nande ntabwo muzi icyo gihe nyine niwe ufatwa nk'umujura hari rero ari amaduka nayo buri gihe yirirwa acuruza izo telefone zibwe izo nazo iyo zifashwe utabashe kugaragaza uwayikugurishije utazi imyirondoro ye ibyo nabyo ni igihombo kiba kikujeho hagakurikira no gukurikiranwa mu butabera nk'umuntu w'umufatanyacyaha bariya abantu bacuruza izi telefone zibwe n'aba bantu bagura telefone zibwe mubiretse cyangwa babiretse ni ukuvuga ngo telefone ya kwiba telefone byagabanuka kuko ntabwo azaba afite aho zigurisha ibi rero nabyo biraduha biraha abantu umukoro nubwo RIB ihari nubwo hari inzego z'umutekano zihari izo ntizikuraho inshingano ya buri munyarwanda kwicungira ibye reka mbisubiremo nubwo RIB ihari nubwo turi mu gihugu gitekanye nubwo hari inzego zihari nyinshi zo kurwanya ibyaha ntibikuraho wowe muturage inshingano zo kwicungira ibyawe inshingano ya mbere ni iyawe yo kwicungira ibyawe igihe rero tuzumva ko izo nshingano ari izacu tuzisangiye dufatanya kurwanya ibyaha nk'ibi ngibi bizagabanuka izi telefone akenshi zibirwa hehe mu bukwe cyane cya gihe cyo gutanga kado cyo guferisita ugasanga musize telefone zanyu hariya
ngo mugiye gufelicita telefone ntiremere wayishyize mu mufuka ukayitwara uyifate mu ntoki uyifata mu ntoki cyangwa ukayisiga mu isakoshi ibyo ngibyo nta uko byaba bimeze kose inshingano ni za buri muturage byo kwicungira umutekano si ku matelefone gusa n'ibindi uratwara telefone ugenda uparike hariya I mean laptop ushyire mu modoka usige uparike hariya urateza ibibazo hariho ubujura bukorwa kuko nyiri imari cyangwa nyiri ikintu yatanze icyuho dufatanye rero ibyo byuho kubiziba mu nsengero ubundi ni byiza ko niba telefone yawe iri mu nsengero uri mu rusengero yitereka imbere yawe naho kwishyira ku ntebe ntuzukuri inyuma keka ni busenga ureba inyuma cyo yishyire imbere aho yireba ese telefone biremerera ku buryo 1500 yaguzwe cyangwa 100 ngahe wumva kandi buri ya kigusa tari amafaranga ntabwo yarambika mu isoko umuntu aragiye mu isoko mu iduka ngo manurira mwenda gahita arambika kuri kontwari agahita atambuka kontwari kandi ubwo hari abantu bahasirikira benshi agahita ajya mu myenda kuri moto ngira ngo mujya mugenda mu muhanda iyo mugenda ugasanga umwana w'umukobwa cyangwa umuhungu telefone yayinegetse mu mufuka gutya ubona ko iri bunagwe hariho rero bagera muri traffic jam agahita ayikurura agahita amanuka akagenda ubwo harimo uburangare bw'abantu ubushize twavuze bariya bazibira kuri moto niba ugiye kwishyura ukoresheje momo eda ushobora kwishyura mbere yo kugerayo cyangwa se ukigerayo ukava kuri moto ukamwitarura ugahagara muri metero zingahe ukamubaza ati momo code na bya bindi umwegera akayigushamuza akahita yirukanka ibyo urumva ko iyo dufashe izo meziri ubwo buryo telefone zacu tuzirinda kwiba mu bantu benshi kivunge wowe ushyize telefone yawe uyishyize kuri kagasakoshi ko ku mugongo ufunze then ushyize ku mugongo uragiye muri cya kivunge nyine uratanga icyuho cy'uko bakwiba aho hose rero niho zikunze kwibirwa nitugira amakenga kuko mu byukuri iyo urebye harimo uburangare bwa nyirazo bwa ba nyirazo mu buryo bazibwamo harimo uburangare gusa nk'urwego rw'ubugenzacyaha ntituzahagara kugumya gushaka izi telefone ariko turababwira ko harimo ibyaha bishobora kwirindwa bishobora kugabanuka ntabwo kuba yaribwe telefone yawe ari garanti ko ishobora kuboneka hariho iziboneka hariho n'izitaboneka ariko icyo nababwira ni uko ubushake bwo kuzishaka buhari tukaba dusaba abantu rero kujya bagira icyizere urwego bakagira no kwihangana bakirinda no gutera amabuye urwego ngo ntacyo urwego rukora ngo kuko telefone yawe imwe muri 192 itabonetse ntabwo ubushake bwo burahari ngira ngo ubutumwa nayo nateguye nubwo murakoze cyane bazishakira inyoroshyo y'ubukene abo bantu babakubwira iki reka nkubwire nta mpamvu n'imwe ibaho ishobora gusobanura impamvu umuntu yishora mu byaha gukena ntabwo ari byo bishobora kuba impamvu y'uko umuntu ajya gukora ibyaha by'ubujura nk'uru rugero abangaba twerekanye sinabwiye ko ari abacuruzi muri bo hari ufite ikibazo bose ni ukubera ingeso agafungwa agafungurwa agasubira muri bya bintu nta gisobanura na kimwe gihari cyasobanura impamvu umuntu akora icyaha cyangwa se yishora mu bikorwa nk'iby'ubujura usibye icyo mu mategeko bavuga ngo ni criminal intention kugambirira kugira nabi nta kindi kintu wabona cyabisobanura ni ukugambirira kugira nabi gusa icyo nabibutsa ni uko inzego zishinzwe kurwanya ibyaha zirahari
ubushobozi turabufite ubushake turabufite ubufatanye n'abaturage turabufite ntituzatezuka tuzabirwanya kerekabo ntabwo bazatugamburuza kerekabo nibo bagomba kubivamo Yeremye Samuel ubango nange mba hano Kanombe Kabeza ndo mukwizinye hano mu gisimenti ubwo ngubwo nange ku itariki 15 z'ukwezi kwa 7 nari mfite ugando kujya mu bukwe bwa muri munange ariko byaje kurangira nguze telefone ku itariki 22 nibwo bayintwaranye n'amafaranga 47,500 mu byukuri telefone nari nyifitemo hano mu ipantaro mureba gutya baraje bakatana urwembe bayikuramo amafaranga mu hano batwarana niyo telefone 47,500 nge mu byukuri ndashimira leta y'ubumwe ndashimira kino gihugu cy'u Rwanda ndashimira n'abayobozi bacyo ko badahwema kudutekerezaho nta kintu kimwe tujya tubura ngo bakibure kugaruka njyewe amambere ntago nari nzi ko telefone y'umuntu bayiba bakayigarura narabyibazaga abantu benshi bakanca n'intege bakamwanga ngo ibintu ntibishoboka bamwe bakamwanga ati ribu ikora akazi kose telefone yawe igenda utanga ikirego bazayiguha naje angaha ntanga ikirego bamafomo nduzuza ariko kubw'amahirwe mfite icyizere cy'uko telefone yanjye iri mu zabonetse angaha